Genda man. Hagarara. Ndate igira imbere usa nk'umusunika buhoro. Action. Abo bakobwa bava aho ngaho. Camo n'imodoka ugenda. Genda, haguruka. Egera inyuma, banza egera inyuma. Mubwira Zesika. Tira rivanse gatoya na phone irimo. Tira rivanse. Reba muri phone gake. Reka mbwire. Satani Twagiye. ni Action. ibiremwa by'Imana yashyizeho bya pawa. Uyu ni kameramani, niwe ndyamye ahangaha, ariko dore nuko bimeze, barenda kumukubita hasi. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye si byemewe. Urwaye uyu. Asa. Hmm? Asa. Yo. Icyo byaba ari foma. Gutyo kurumva baba bahuye. Ihute ugenda tu. Ihute mwana. Jya mu muhanda hagati. Buretse buretse buretse. Satani Siko bari ni ibiremwa bakigonze bya by'Imana nyabyo. yashyizeho bya pawa. Twongere rimwe, twongere rimwe. Ayo mafaranga ni makeya, ntabwo yamvuza. Ntabwo yakuvuga se, yakugonze sinabirebaga bambe sirewe ngaho ubage wifashe. Oya, n'ubundi reka ntuza yarangiye. Murimo mura. Mana nyagasani we, ndabibonye arakwishe n'izina ry'Imana. Square. Ntabwo wereke payipayi arakwishe n'izina ry'Imana, arakwishe n'izina ry'Imana, ndabibonye we, ibaba we, ibaba we, yego data we. Usobaye ikiko. Uramwishe nabireba. Namukozeho se ngewe? Unakuvuga sinabirebaga. Akuma mwanyweye ibiki? Akapasi bamwanyweye ibiki? Akapasi bamwanyweye ibiki? Akibinikira. Akora kugenda kurebaga. Uzanye kuba. Ntabwo arimo agenda, arimo. Ariko mbere bamwanyweye amayoga. Nagendanye nawe, nagendanye nawe ngewe. Barababwira ngo mutware imodoka Yewe mutanyweye. sinywa inzoga, nywa agasusuruko we. Uretse we. Urihuse ntangaruka. Dukomerezeho.